Ewe ukuntu navuye muri yanguni ntabwo nabimenye. Nashidutse amaguru ari hejuru, umutwe uri hasi. No kuvuga ngo wari waje mu rusengero, uje mu masengesho, wanyweye inzoga ariko kandi ufite n'icyuma. Cyane nari ngifite nyambariyo. Bakunzi ba Ndaza Vuba TV, twongeye kubasuhuza nanone nkuko mubimenyereye. Ndi Iranzi Alfred, tugarutse mu gice cya kabiri cy'ubuhamya. Kubabonye ikiganiro cyabanje, mwene data Jeanine yatugejejeho, yatubwiye uburyo yari umujura ruharwa, ariko kandi agakora n'umurimo mu rusengero kandi abantu ntibabimenye. Nkuko rero twabibasezeranije muri iki gice, twongeye twamutumiye, agiye kutuganirira atubwire uburyo yaje gukizwa, uburyo Yesu yaje kumusanga. Twongeye kuguha ikaze Jeanine. Murakoze cyane. Watangira utubwira ese byaje kugenda gute, waje gukizwa gute? Turagira ngo ubinyuremo uduhe ubwo buhamya. Murakoze cyane. Uburyo naje gukizwamo, hari igihe cyageze, murazi ko rero ababyeyi nyine ko mba muri korali ndirimba, hanyuma Imana ibategeka amasengesho y'iminsi 7, hanyuma ariko bo bayakora batazi impamvu y'ayo masengesho. Imana yarababwiye ati mugende musenge, yewe nzabereka, nzabamenyesha impamvu y'ayo masengesho ariko muyarimo. Urumva ko byabaye ngombwa ko umuyobozi wacu nyine wa korali ariwe perezida abitumenyesha. Ndumva nanjye yarampamagaye kuko icyo gihe sinari nagiye muri korali, ariko yarampamagara ambwira ati mu byo ukora byose uze gusaba gahushya, tuzatangira amasengesho y'iminsi 7 umunsi uyu n'uyu. Arabimenyesha, ariko baza nyine gutangira amasengesho ya gahunda nanjye nyijyamo, ariko mu by'ukuri aho ngaho niho muri ayo masengesho niho Imana yagize ikikora, niho yampagurukirije by'ukuri. Bari mu masengesho y'iminsi 7, kandi bavuga yuko nta n'umwe wemerewe kuyasiba, hanyuma nawe uyajyamo. Aho niho wahuriye n'imbaraga z'Imana. Byagenze gute? Yego, niko byagenze kuko niho nahuriye n'imbaraga z'Imana. Kandi bo Imana nyine ayo masengesho yategetse, byari ngombwa ko batarya batananywa. Kandi nanjye kuko nari nabimenyeshejwe, nari mbizi neza ko nta kurya birimo nta no kunywa. Ariko nyine jewe urumva ko kubera ko nta gaciro nabihaga cyane, urumva ko navaga n'ubundi kwiyibira y'amafaranga, nkagenda nkacana nkarya, abandi bari mu masengesho, ariko je nagendaga nariye pe nahaze. Kandi nyine urumva ko nta muntu afaga kuba yabimenya, ariko nabanye nabo muri iyo minsi 7, bazi ko nyine turi kumwe, ariko je nararyaga bo ntabwo baryaga. Iyo minsi 7 yose warayisenze guhera igihe batangiriye? Ese ubu navuga ko nayisenze, ko wumva se bo warayitabiriye? Narayitabiriye ahubwo. Hanyuma se byaje kugenda gute kugira ngo mu by'ukuri uhure na Yesu? Uburyo byaje kugendamo, umunsi wa mbere barasenze, n'uwa kabiri biba gutyo, n'uwa gatatu, ariko je n'ubundi muri iyo minsi 3 n'undi nahageraga bwije nka saa 6 saa 7, uburyo bajyaga banambaza batese izi saha ubuta uziyeho ntabwo ushobora kuzahura n'ikibazo. Noneho kubera ko kwishushanya nyine nari mfite muri nge, nkababwira ni ese ubu nahura n'ikibazo gute kandi muri ku mavi muba muri no gusenga? Se natwe tuba turi mu kazi, ni muba mwadusengeye, ndumva nta kibazo nahura nacyo.
nuko ubwo iyo minsi 3 bageze ku munsi wa 4 Imana irababwira ngo ku munsi ugira 6 bakomeze basenga, ari ku munsi ugira 6 abantu bose babaririmbyi bamaze guhura bose bahageze hataburamo n'umwe, ngo nibwo Imana izabereka nyirizina impamvu y'ayo masengesho. Byaje kugera igihe rero barasenga kugeza ku munsi wo kwa 6. Izo saha jyewe nahageze bwije, nahageze nko mu masaha 7 n'igice gutyo, saa 8 zaraburaga. Hanyuma sanga n'abandi baririmbye nyine baba bagiye mu mirimo yabo bisanzwe, n'ubundi urabyumva ko bari bahageze kuko gahunda yo gutangira amasengesho yabaga ari ugutangira saa 12 z'umugoroba. Hanyuma nawe uraza uza mu masengesho. Ego narahageze ngira ngo ni bya bindi bisanzwe, ariko mpageze sanga ibintu byahindutse. Byari byahindutse gute? Uburyo byahindutsemo rero biratangaje cyane, kuko igihe nkihagera Imana n'ubundi yahise ivuga ikoresheje umuyobozi wanjye wayoboraga, perezida wanjye wa korale. Imana iramubwira ngo ivugira muri we, iravuga ngo mwariyejeje muritunganya nta kibazo, ariko noneho muri mwebwe koko uko muri hano, ese wenda n'abaje batinze baje inyuma y'abandi, urahamya neza koko ko bihanye neza bamaramaje? Bisa nkaho ijwi ribaye rituje. Ubwo umuyobozi arambaza ati se Jeanine, nsubiye inyuma gato, Imana yari yababwiye ngo jyewe mena amaraso y'abantu. Noneho perezida agira ishyaka ryo kubaza Imana, se ko tumuzi muri ubu buryo amaraso ayamena gute? Utarakomeza ngize ikibazo cy'amatsiko. Wamenaga amaraso y'abantu byagendaga gute? Uburyo Imana yabigaragajemo byavuzwe gutyo, ariko mu by'ukuri buriya iyo ufashe icyuma ukagitera umuntu, wenda se ukaba wamuca akaboko ukamuca akaguru se ukoresheje nyine icyuma, muri ubwo buryo ibyo ari byo byose ubumennye amaraso. Hari abo waciye amaguru cyangwa ushobora kuba warakomerekeje muri ubwo bujura? Cyane rwose barahari benshi. Na n'uyu munsi wibuka? Cyane, wenda mu kindi gice birashoboka ko nabwo nzababwira uburyo abo bantu nabo Imana yantegetse kuba nabasanga. Yego, bakunzi bandaza vuba TV, murumva yuko mu by'ukuri ni ubuhamya bukomeye, ariko reka dukomeze atubwire uburyo yaje gukizwa, hanyuma mu gice cya 3 cy'ubuhamya azatubwira uburyo ki yaje kusaba imbabazi ba bantu yagiye agirira nabi. Hanyuma reka dukomeze. Nuko mu masengesho Imana irababwira ati hari umuntu, iranababereka ati hari umuntu ujya umena amaraso y'abantu. Nuko nawe ugera mu masengesho. Yege narahageze nkihagera, hanyuma Imana ivuga kuri nari mbabwiye ko hari umuntu n'ubundi utatuye neza. Hanyuma umuyobozi wanjye numva arambwiye ati Jeanine, ko turi gusenga Imana yatubwiye ko hari amaraso y'abantu mena, bimeze gute? Wadusobanuriye tukamenya uburyo dusenga Imana ko wenda nawe yakubabarira ikakugirira neza. Ariko nagize ngo wenda ngiye gusa nk'ubeshya nanone kubera yangeso nari nsanganywe, ariko nk'uko nabikubwiye uwo munsi Imana navuga ko yari yandakariye mu buryo budasanzwe. Naraje nakundaga kujya mu nguni nkasenga. Ikintu cyabereye aho ngaho cyantangaje kugeza n'iyi saha, mba numva
iyo ngitekerejeho ngira gutinya Imana cyane. Imana yarababwiye ngo nibaceceke nibongere kuvuga, buri umwe wese yaba uryamye yaba wicaye bose baceceke barebe bitegereze cyane icyo Imana igiye gukora. Yewe ukuntu navuye muri yanguni ntabwo nabimenye, nashidutse amaguru ari hejuru umutwe uri hasi. Ariko ushobora kwibaza ngo se niba amaguru yari ari hejuru umutwe uri hasi ubwo ntiyari yambaye n'ubusa, ariko siko byagenze. Imana yarampishe imyenda imfataho isa nkaho nkako ushobora gufata nka supaguru ugashira nko ku kintu ukabona ko gifatanye. Aho naho njya mbashimira Imana ko hari uburyo yongeye kuyibona bundi bushya. Rero imyenda yaramfashe ingumaho. Icyo gihe naje rero ngeze mwaho mu by'ukuri nari nanyweye inzoga, nanyweye urumogi, nariye nahaze, ariko mu by'ukuri ngira ubwoba bwinshi muri nge. Nkajya nibaza ngo se ko bari bazi ko turi kumwe nabo mu masengesho, ndi kumwe nabo mu masengesho, ninduka zino nzoga nkaruka bino biryo, Mana uraba unkojeje isoni. Mbabarira nibura nimbona mvuye hano hantu ushize ndamaramaje sinzongera kuba najya kure y'amaso yawe. Ugiye kwibona wibona uri hejuru, urimo uranagana mu gisenge cy'urusengero, uhasengera isengesho uti nunkura aha hantu ntabwo nzongera. Birakomeza, byagenze gute? Niko byagenze, nakomeje ninginga Imana mu mutima wanjye, bigera igihe mbona ko byanze, ariko ngira abantu bari baraho nyine twaririmbanaga uhereye ku muyobozi ndambwirane rwose ngirira Imana ko nimvana ha rwose ntazongera musabira imbabazi. Bazamurijwe basenga Imana ikababwira ati jewe nk'Imana ndabireba ko ataramaramaza. Arava hari yaruko mbonye ko yamenetse rwose kandi mbona ko yamaramaje rwose. Nkuko nabibabwiye rero nababwiye ngo muceceke ntimugire icyo mwongera kuvuga. Byageze igihe numva bya bintu byose nariye birenda kugaruka, nkumva umutima urabyimbye, numva mu nda harabyimbye, ndavuga ibyo ari byo byose hano hantu ngiye kuhakorerwa isoni. Ariko Imana igira imbabazi, ni Imana igira impuhwe, ntabwo yigeze inkoza isoni, ahubwo narayibye umutima ndabwira ngo Mana basi reka ribibanga ryanjye nawe ubone ko maramaje umvane hano hantu, nuhankura rwose ndagusezeranya ko ibi bintu ntazabisubira mu kundi. Numva ijwi rimbwiye muri nge ngo none se ibyo bintu byose uvuze ningukura aha urabivugisha ukuri werekane n'icyo cyuma ufite. Ndayibwira ngo rwose ndabigaragaza. No kuvuga ngo wari waje mu rusengero, uje mu masengesho, wanyweye inzoga, ariko kandi ufite n'icyuma cyane, nari ngifite nyambariyo. Hanyuma wumva ijwi rikubwiye ati ningukura aha byose urabigaragaza, nawe uremera uti ndabigaragaza. Yego niko byageze. Nyuma yaho rero byagenze gute? Nkimara kubyemera, nkuko ntamenye ukuntu navuye muri yanguni nkagera hejuru muri cya gisenge, ni nako ntigeze menya ukuntu nageze hasi. Navuye hejuru umutwe wikubita hasi ku buryo abari baraho, buriya ntabwo Imana yareka kugukubita akanyafu uko byagenda kose. Navuye aho ngaho umutwe wikubita hasi, bose bagira ubwoba, bari bazi ko ahari byanarangiye napfuye, ariko Imana yari gikomeje kunteza iminsi yo kubaho. Iyo ibishaka n'uwo munsi yari kunyica, ariko ntabwo byabayeho, yangiriye neza. Ubwo nkimara kuva aho hantu rero byabaye ngombwa ko natura neza. Byabaye ngombwa ko natura, ndababwira nti buriya uko mwari muzi siko byari bimeze. Jeanine mwari muzi kiriya gihe, ubu ngubu ahubwo nibwo ngiye kwitwa Jeanine kandi nkaba mpindutse neza. Buriya impamvu Imana yabategetse no masengesho birashoboka ko hari n'impamvu yuko yagiraga ngo jewe bashe kurokoka, kuko yabonaga ko ibyo ndimo bitayinejeje. Ngo rero nahise
ngira umwete n'ubushake cyane kandi mfite n'ubwoba bwinshi muri nge ndatura ndababwira ni akazi nari mfite sa kandi ne kubavuna rwose nibaga kandi uburyo nibagamo nakoreshaga icyuma nkivanamo ngishira hasi aho mfatana y'amafaranga yose nayo mbasha kuyashira imbere yabo ndababwira nti icyo mubasha kuba mwantegeka muri uyu mwanya cyose ndagikora ariko ndamara amaje sizongera akazi nakoraga kumena amaraso ni icyuma nicyo nakoreshaga nkiba nkoresheje ubwo buryo nyine n'amaraso akameneka bitewe n'iki nicyo cyuma kuko nicyo nakoreshaga. Hanyuma urihana, nyuma yo kwihana byagenze gute? Nyuma yo kwihana rero byabaye ngombwa mbere yuko nihana nyine nubwo twari turaho barambwiye bati urategereza umushumbazi. Hanyuma tumubwira uko bigenze kuko nawe kugeza isaha baduhamagara tubwira ati se amasengesho mwasenze intego ni iyi kandi Imana yari yatubwiye ko umunsi ugira gatandatu aribwo izatwereka nyirizina impamvu yari yadutegetse ari amasengesho. Byabaye ngombwa ko umushumba hagera hanyuma barabimubwira nanjye kuko ndabyemere byo yambazaga byose nkabisubiza. Ubona ko nababaye cyane bitewe n'uburyo nagaragaraga n'uburyo yambonagona ko bimubabaje ariko ndamubwira nti mbabarira ntabwo nzongera kukubabaza ko byagenda kose narahemutse narakubabaje ariko ntabwo bizongera. Rero arasengera anyaturiraho agakiza wundi mushya nuko byagenze. Hanyuma pasiteri aragusengeye ariko kandi anababazwa n'ibyo abonye cyangwa anumvishe atarakuziho. Hanyuma abo mwakoranaga umurimo w'Imana mwaririmbanaga bari bakuzi nk'umukristo babyakiriye gute? Benshi bagendaga bambaza ibibazo bitandukanye na nyuma yaho ngaho ariko nabo wabonye ko bagize gutinya Imana kuko turi aho ngaho yakoreye umushumba iramukoresha. Imana iratubwira ngo impamvu yari yateguye amasengesho yari ukubera njyewe. Iranavuga ngo bire ikirenze kuri ibyo kwari kugira ngo umurimo wose muzajya muba muri gukora witwa ko ari jye mukorera ntihazongere kubaho ikintu cyo kwishushanya kuko jyewe mbasha kureba kuruta uko abana b'abantu bareba. Nkeneye ko muba umurimo wanjye mutunganyijwe rwose. Hanyuma barakuretse urakomeza uraririmba? Urumva ko ntabwo byari gukomeza kuko bampaye nyine igihano. Mara umwaka n'amezi 6 kandi ntemererwa kuba nasiba buri gikorwa cyose cyakorwaga nashoboraga gahunda zose z'urusengero nagombaga kuzubahiriza. Hanyuma uhinduye ubuzima uvuye mu mwuga w'ubujura ariko wari presidente wari warashinze umutwe w'abantu 8 wasubiye yujya kubasezera iyo groupe warayisenye byagenze gute? Ntabwo nabaye nkibasubiramo kuko Imana ntabwo yari yabinyemereraga. Gusa nakurikiranaga amakuru yabo gake ariko amakuru naje kwakira atari meza nuko benshi bapfuye barimbutse badakijijwe. Benshi bakomeje kubyishoramo aho ntandukaniye nabo, bamwe bapfa barashwe abandi bapfa bishwe na za sida. Nuko byageze no kuvuga ngo muri iyo groupe nige wasigaye bose barapfuye. No kuvuga ngo groupe yari igizwe n'abantu 8 kandi ari nawe wabareklise 7 muri bo barapfuye. Uyu munsi ni wowe usigaye. Wumva ari iki wabwira umuntu umeze nk'uko wari umeze uyu munsi kandi akaba ari mu murimo w'Imana ariko mu by'ukuri afite n'ibindi akora bitari byiza?
inama nabagira nuko bakagombye kubivamo Imana itiyiziye, kuko nabonye Imana iyije bitewe nuko uri kugenda nabi mu murimo w'Imana. Icyambere cyo nuko nasaze Imana nta santima igira, ngo wenda ngo wabura umuvuga butumwa ukomeye runaka, umuapotre se runaka uzwi cyane se mw'isi yose, upfa kuba hari uburyo witwara kutari kwiza. Imana ntabwo ibinezererwa, icyo nicyo nagomba kukubwira, kandi nkakubwira ko igihe cyose uko byagenda isaha ku isaha ishobora kukushyira ku kabarore ntibigende neza. Rero nkaba inama nabagiraga ari uko bakizwa bakamaramaza mu byo bakora. Arakoze cyane Jeanine ku buhamya bwiza kandi burimo ikintu gikomeye. Imana burya ni inyembabazi z'abantu zirarangira, ariko iz'Imana zo ntabwo zirarangira. Reka tugushimire wowe warukurikiye ubu buhamya kuri Ndaza Vuba TV. Birashoboka ko kandi bwaba ari ubwa mbere warubashije kumva ubu buhamya. Turakwibutsa ko hari igice cya mbere cyabanje nacyo wacyumva, ariko kandi niba utarakora na subscribe turagusaba kugira ngo uyikore, kugira ngo tubashe kujya tubana nawe mu biganiro ndetse n'ubuhamya binyura hano kuri iyi channel. Mu gice cya gatatu tuzabagezaho uburyo ki Jeanine Imana yaje kumutegeka kujya gusaba imbabazi abo yari yaragiye atera ibyuma, abo yaciye amaboko, abo yaciye amaguru, abo yateje ubumuga butandukanye. Imana ikomeze ibagirire neza, ndakurarikira kutazacikanwa n'icyo gice. Shalom shalom.